mbira imana nti ye mana we nti hanyuma se biragenda biti ni uyu munsi ndabibwira nti mbabarira irambwira ati urupfu rwihuse ati kandi kimenyetso kubana urakibona ukigera mu rugo ku nshuro ya kane igwa yose gikuba kiracika twumva turababaye ariko imana iransangira mbaza ngo mbese ngo hari gikuba kibaye ziza ngira ngo zije kurya abana hari ninjoro se hari ninjoro turi mu butayu bwa rukiri mbwa ziraza nyinshi nyinshi twari tuhamazuye kwezi n'ibyumweru bibiri zaburi nshya abakunzi bazaburi nshya tukongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu turabifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe nitwa Plaisir ntaganzwa uko mundeba uko nguko ndi kumwe n'umubyeyi twasuye ngira ngo si ubwa mbere mumubonye kuri Zaburi nshya ariko kandi hari n'abamubonye ari ubwa mbere ko tujya dukurikirwa n'abantu benshi bagiye batandukanye kugira ngo bumve imirimo y'Imana reka tumwemere mu izina rya Yesu adusuhuze Yesu nashimwe ahimbazwe nange ndabashuje mu izina rya Yesu ni mama Yvette amasina yanjye ni mundani kure Salome yego tu mama ushima Yesu tu mubyeyi w'abantu munani munani bose yego wababyaye ryarira ubu munani bose barabibyara cyangwa arimo abo naburira munani nabanze Imana ihimbazwe rwose kuri hanyuma nawoze mbona utwana twiza tw'utuzungu hano twose ni utwawe utwanjye Imana ishimwe cyane hanyuma nange nitwa Plaisir ngira ngo nubwa mbere mbonye ntabwo ari ubwa mbere gusa nibwo tubonanye gutya amaso ku maso ariko ntabwo ari ubwa mbere nibyo none se wari usanzwe nzi hehe nsanzwe nk'umuzi mu bikorwa byiza nigeze nakubona ahantu mu gikorwa nk'iki cyo gusura abantu cyane niho izina ryawe ryamamariye ese aha ntabwo byoroshye nishimiye kugusura rero nanjye nakoze cyane mu minsi yashize uraza kwegeza mikorofone kugira ngo abantu bakumve ariko mu minsi yashize wasuwe n'umugabo mwiza cyane utari inzobe nk'abana bawe wirabura gutya ari ku papa ukunda Imana nawe turasa nta kibazo nawe murasa turasa mwagana ikiganiro cyiza cyane cyiza pe kirimo ubuhamya bukomeye burimo kwihangana wagize Imana yahabaye ni Imana yahabaye iranagushoboza none rero ntabwo yabashije kuboneka ariko yambwiye ngo nze mu kimbo cye cyangwa mu mwanya we tuganire ngo ufite ibintu byiza cyane kandi abantu bifuza kurushaho kumva none wanyemera tukaza kuganira birahari rwose uranyemera tuza kuganira nta kibazo Yesu aguha umugisha murakoze namwe ngareka dushyire imbere y'Imana dusenge kugira ikiganiro cyo kujya kiza kugira umumaro ngiyewe kigira umumaro n'abadukurikiye mu izina rya Yesu Mana yacu nziza Mana nkuru kandi Mana y'amahoro wera wa Isiraheli Imana ikomeye Mana yabanye na Aburahamu Mana ya Isaka oh haleluya Mana ya Yakobo Mana yacu bwite turagushimiye aya masaha turaguhimbaje twebwe ubwoko bwawe abo warose mu bise by'amaraso yawe turakubashye duciye bugufi ngo ushyirwe hejuru kuri iyi saha ni ukuri wagize neza natwe turishimye mitima yacu yuzuye ishimwe kuko wabaye mu ruhande rwacu n'ukomeze wamamare bizima n'abakuru rero nibikubahe bakerubi nibaguhimbaze natwe twifatanyije n'abera bose tuvuga ngo uri Uwiteka ni ryo zina ryawe wagize neza ubana natwe misi yatambutse twaherukanaga n'abacu dusubiye kubonana nyamara dufite ibyishimo ikindi ntabwo twishwe n'ibyaha izina ryawe nirishyirwe hejuru kuko ubyemeye utyo kwemera guca inzira bagatambuka wabarindiye mu nzira baza migozi yari myinshi wayicagaguye ndetse n'impanuka yagombaga kubaho wabarengeye maso yacu tu ababonye ntagikuba kandi natwe basanze turi amahoro izina ryawe nirishyirwe hejuru rero
zuko twakiranutse cyane kurusha abandi ahubwo ni kubwa imbabazi n'ubuntu ugira niyo mpamvu tugihumeye ku mwuka w'ubugingo n'ukomeza ushimwe bakigera hatubasabiye umugisha baho umugisha utagabanyije bagirire neza ukabyarawe bareba namaso yibambe kandi amazina yabo yandike mu gitabo cy'ubugingo turabashinganishije ubarinde umubi kandi turasenze ngo uzubane natwe muri uyu mwanya ikiganiro kiyobore nk'Imana mwuka wera ganze hagati muri twebwe mu izina rya Yesu uzamuri bendera y'ubutsinzi nyaboneka duciye bugufi ushyirwe hejuru nk'Imana kandi umugisha umuntu wese teza amatwi mana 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 na umugenderere turasenze kugira ngo ubwiza bwawe bane n'umuntu wese bana natwe kuva kwitangira kugera ku musozo ubuntu n'amahoro utanga biganze mu izina rya Yesu Kristo wabambwe ku musaraba amen amen urakoze cyane Imana igwe umugisha tugize umugisha kubasanga hano ntabwo biba byoroshye kuba wakwifuza umuntu umutunguye ngo umubone ariko nanone byorohera Imana cyane kubishyira muri gahunda ya cyase umugambi wawe kugira ngo icyo umuntu agambiriye kiri mu nyungu z'Imana kibashe kugerwaho. Ubushize turimo tuganira unavuga muri Zaburi nshya muri rusange uduhaye ubuhamya bukomeye cyane bw'ubuzima mwagiye munyuramo ariko hari ahantu bavuze ngo abantu benshi bagiye bagira ngo Imana yarantaye cyangwa yarandekuye kubera ubuzima n'imibereho twanyuzemo ibigeragezo urya Imana yagiye igira byinshi senya ku bw'umugambi wayo hanyuma tubwira ubuzima bw'ubutayu cyangwa se bwo gusenga wagiye ubamo benshi bajya babyumva nk'ibintu bitabayeho ese mu by'ukuri ubuzima wanyuzemo ni isomo n'uwo munsi uracyawunyuramo bwaba ari ubwiza cyangwa ubi burya abantu bose babwigiramo iyo urebye ahantu hose Imana yakunyujije n'uyu munsi ahuri ngira ngo abakunzi bazabona icya ntabwo muri buze kudutereye icyo nifuza kubabwira cyangwa se kubamenyesha nuko urya Imana rigiye yerekana ibintu cyangwa se igaragaza ibintu ari kugira ngo igire byinshi ikora cyangwa se igire byinshi ikuraho cyangwa se igire andi mateka mashyashya irema uyu mubyeyi yaduhaye ubuhamya wenda baza kubifuza murareba hasi mu buryo burambuye ntekereza ko uyu munsi wa none ubutayu ntabwo wabuvuyemo sinzi niba mbeshye ntabwo wabuvuyemo ariko urebye ubuzima bwose Imana yamunyujemo kugeza uyu munsi ubona nta kintu wabupfa n'Imana wa mugani ko burya ngo sinzi umugani wajya baca uvuga bazavuga ngo ntago umuntu yapfa kuvuga ikintu nta kimenyetso cyangwa se nta kitariho ese koko nta kintu mwarakoreye Imana kiba cyatumye Imana ibarekura cyangwa se ibanga wa mugani nk'uko babivuga hoye ntabwo Imana yatwanze ntabwo nigeze mbivuga ntyo mikrofone Imana yatwanze Imana yabanye natwe muri ubwo butayu ibana natwe mu rugendo rukomeye Imana igenda ikora imirimo n'ibitangaza kandi burya ijambo ry'Imana ritwereka Yesu ageze ku mpumyi ngo abigishwa baramubaje ngo mbese ni icyaha cye cyangwa ni icy'ababyeyi be Yesu arababwira ngo ntabwo ari icyaha cye nta nubwo ari icy'ababyeyi be ngo ahubwo kwari ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we yego rero si uko hari ikintu dupfa n'Uwiteka ni ukuri iyo tugira icyo dupfa aba yarantashye yego ntabwo yari kundengera ni umubyeyi mwiza kandi ni umubyeyi wa bose ndamushimira ntabwo namutera amabuye yego byari bikomeye ku buzima bwanjye ko haraho nageze abana batangira kwivovota batangira kubazanya ndibuka twari tugeze Kicukiro Sonatibe Kicukiro Centre twari tumaze kwazenguruka inshuro zirenga 40 abana amaguru yari yarananiwe rwose umwe arambwira ati rero mama bintu mbivuyemo ndavuga nti wapi wibivamo komeza kandi ukomere kuko hari umugambi w'Imana kuri twebwe kwakomeje urwo rugendo Imana ikomeza ivugana natwe Imana idushyiraho uburinzi bukomeye haraho nababwiye uburyo kimbwa zamutse cyane yego zizangira ngo zije kurya abana hari nijoro se hari ninjoro turi mu butayu bwa Rukiri hariya muri jaride yaho ndahareba
mbwa ziraza nyinshi nyinshi twari tuhamazuye kwezi n'ibyumweru bibiri mbwa ziraza ziramoka ariko cyari gihe cy'Imana iri midusezerera aho hantu mwamaze ukwezi kumwe n'ibyumweru bibiri n'ibyumweru bibiri hari muri jaride muri ra jaride abantu baza gusengeramo muhaba tuhaba n'abana banga ubwo n'abana bari batandatu aywe ubwo rero abana bati tubivuyemo ariko bamwe bagakomera kavuga batuko biri kose Imana iri kumwe natwe kuko twebwe dukunda kwibuka ibintu Imana yakoze bikaduha imbaraga zidushoboza kwizera ko ibiri imbere nabyo bizadushyikira kandi kuyavuganye natwe ari ukuri no kubikora izabikora yego kajya mwizera ko yavuganye namwe no kubikora izabikora no kubikora izabikora cyane ko muri ubwo butayo sinari ndi kumwe n'umutware nabivuzeho cyane kandi nzabisubiramo ubuhamya mvugano bwanjye ntacyo kubeshya kirimo kandi sinkunda n'ibintu by'ibikabyo buryo mvuga ibintu bya se yarari umutware aha mu buhamya bwa mbere ese ubundi ubu tugize gutya tugasa nk'abasubira inyuma gato nta kibazo tukasa nk'abutangirira hasi kugira ngo n'abantu batagize amahirwe yo kumva bwa mbere bagira icyo bunguka tumeze nk'aba batangiriye hagati kugira ngo tuze no kumenya impamvu wagiye mu butayu umutware wa yari ari he bihereye hasi ngo byakoroha yego ni karibu reka mpere 2014 2019 2009 nabaga muri uyu mujyi wa Kigali nari maze kubyara umwana wa kane yego umwana w'umuhungu Uwiteka avugana nanjye tuma abahanuzi kuko ubusanzwe nkunda gusenga kuva nkiri umwana mutoya w'imyaka 13 nakunze kuba mu nzu y'Imana rero Uwiteka akunze kujya ntumaho akambwira ngo ngiye kugutuma kugiye ahantu mu cyaro kandi uzankorera umurimo ni mu bikomeye nzabana nawe ngerageza gusobanuza Imana kuko icyo gihe 2009 naracuruzaga nari umucuruzi ucuruza ibijyanye na caguwa noneho mbwira Imana nese Imana mu cyaro kuko mu cyaro narahangaga sevure ni ukuri nta n'umuntu uburyo uhakundarega narahangaga mu cyaro ntabwo ubuzima bwabo bworoshye narahangaga kuko njya no gushakana n'umutware wanjye naramubwiye ntibyo unyizeza biba ari ukuri uraba utazanjyana mu cyaro numva ndahanze ko mu cyaro narahakomerekeye numva ndahanze noneho 2009 Imana yo mu ijuru ikomeza kuvugana nanjye ngo ngiye kugutuma nambwira ngo na hantu utazi ariko ugiye kujyayo kubwo umurimo wanjye icyo nkujyane aho hantu ntabwo nkujyanye guhinga irambwira ngo si nkujyanye kubaka amazu irambwira ngo icyo nkujyaniye ni umurimo wanjye irambwira ngo umurimo umaze kuwusoza ninjye uzagusezerera ntabwo aho hantu nari imazi nzerekera gusa nategereje yera yo kunyobora mu rugendo byaje kubaho rero haza kubaho ibintu by'umuyaga mu bucuruzi biba ngombwa ko gucuruza bihagarara bitewe n'impamvu z'igishoro kimaze kunshirana ubwo ndihuta noneho byabaye ngombwa ko njya mu cyaro umutwara arambwira ati rero kuba mu mujyi ntabwo bigikunze urabona ubushobozi kuko abantu iyo bari kumwe muri uyu mujyi gufatanya burya biba byiza kandi nakundaga gukora cyane ko ndi umumama ufite n'abana nkabona byose umutwara atabishobora ubwo twari dufite abana biga icyo gihe Ivete yigaga mu mwaka wa kabiri 2009 Imana iratubwira ngo nimuhaguruke nzabana namwe nahagurukiye kuri Nzayimana Imana irambwira ngo nzakurinda n'ukuri kandi nzagukoresha iby'ubutwari igihe nikigera ninjye uzakuyobora aho ugomba kongera gusubira singutumye kubaka singutumye guhinga ngutumye kunkorera ntabwo byari byoroshye kugera mu cyaro ugahagarara gutyo gusa narabigerageje guhinga ndagerageza tukajya dushakisha imirima tukatisha noneho
twahinga bikarumba birarumba inzara aho hantu nahahuriye n'ishuri ry'inzara rikomeye cyane ari mu cyara kandi ari mu cyara abandi beza ariko ndihangana hari ijambo navuze maha ndavuga ngo bugufi bw'icyo utinya ni Imana ibutuza rero najyaga ntinya inzara najyaga ntinya ubukene najyaga ntinya abarusi najyaga ntinya inzoka ibyo bintu narabitinyaga cyane ariko nsanga aho ngiye nibyo bihibereye ubwo nahaga naye mwe mwagiye hantu twagiye ni muri Ruhango Ruhango turagenda tumaze kugerayo twagiye tutagenda dukodesha kuko n'ubushobozi bwo gukodesha nubwo hari mu cyaro ntabwo twari dufite nitike n'Imana yabikoze kubwo umurimo wayo cyangwa ijambo ryayo turagenda nari mpetse agahinja ku kwezi n'igice maze kuhagera ubuzima buranzungusa nzarirandya mutware biramucanga agera ubwambwira ati nge nsubiye i Kigali gushakisha nyamara ntago byamuhiriye nyine gusa nawe byari ngombwa umuntu wese agira iryo shuri nabayeho muri ubwo buzima imyaka 9 ndayirangiza ariko naragera ku myaka 9 nkuko Imana yari yatubwiye ngo simbatumye kubaka mutware yaje kwirwanira ashakisha uburyo ki yaravuga ati reka nguze amafaranga bitewe n'uburwayi afite mu mubiri agera igihe cyo kurwara araremba ndibuka ko ari 2012 2012 araremba cyane Kanombe bamwandikira ko bagomba kumuca akaboko uko abana na za ikrama gufa icyo kintu nyumvise cyuko arwaye bimeze bityo numva ndahangayitse icyo gihe nabwo nari mpetse urundi ruhinja ariwe mwana wa 5 amterefona gutyo mu by'ukuri yabaga mu mujyi ariko utamuhamagara ngo gire icyo mfasha ishuri turaryiga ry'inzara nigisha abana banjye kwihangana Imana iduha imbaraga mu kigeragezo tukihanganiramo Imana iduha imbaraga byageze aho nzajya mbwira abana nti rero kugira ngo dusuzugure Satani tagira n'uwo ku musozi umenya ikibazo dufite yego mujye mucana muriro wake mu cyaro bacana inkwi murabizi noneho abana bagatashya inkwi bakazegeza hafi ntabwo byari byoroshye nazo kuzibona aho hantu ni habi cyane kere kuhageze nahagana hehe nizakinazi hoya naha hafi cyane ahitwa muri kuri Musamo manuka ujye kinazi ni ku Musamo hari ahantu hari amashuri yitwa abadominikani aho ndahazi haruguru gato burya hari umudugudu uhari ko mukunda kugenda cyo mvuga n'ukuri noneho aho hantu nahisanze gutyo mpageze kugira ngo numvikane n'abaturage bawo cyangwa bakwiyumvemo byabaye ibintu bigoye bakajya batwita amazina ngo turabimukira mbese tukagerageza kubisangamo ariko bikanga ngerageza kwegera Imana ndushaho gusenga cyane mbwira Imana ntiwavuze kuzabana natwe ngo inuturengera aha hantu ntabwo twaje dusanga bene wacu cyane ko nta nabo ngira ariko nzi ko ushobora byose kandi ufite umuryango gira uko ngenza aha hantu hani rambira ngo humura witinya ndi kumwe namwe nzabarengera twabaye aho ngaho nzarira turya turasonza nigisha abantu uburyo bwo kujya bateka amazi bagacana ku musozi twari abantu bakunda kuba bafite inkono iri ku mashyiga ariko hareba ugasanga nakiri buhembura umwana gihari ariko Imana iduha imbaraga z'umutima ndayishimiye rero yabanye natwe iraturinda ntitwarwaye bwake ibana natwe muri ubwo buzima ntitwigeze twiba rwose ni umusozi navuyeho nta kibazo ngiranye n'umuntu kandi nari mfite abana batoya bashoboraga kuba bakorakora nari mfite imirima hafi aho imbere y'umuryango yabaga yezemo ibintu cyane nk'imyumbati muzi ko mu buzima busanzwe umuntu uri mu cyaro akunda no guhekenya ku mbati igihe kimwe ndibuka uwo mwana w'umuhungu nagiye njyanye yigeze gusonza arambwira ati ubuntoye isuka ngiye kwikurira n'umwumbati ndamubwira nti mu izina rya Yesu naho ngaho harimo igisimba kirakurya kuko ntabwo hari mu kwacu
senza imana yo mwijuri komeza kuduha mana nkuko yabanye nabisiraheli mu butayu natwe ntiyaturetse ubwo nakomeje gusenga kubwo umurimo wayo nakundaga kuririmba mbira imana ndashaka korali kandi ndumva ashaka kuririmba muri korali y'ababyeyi ariko banza unyobora urusengero rusengeramo ko bugufi bwaho narindi hari urusengero ariko narugeramo nkumva simfashijwe namaze ibyumweru bibiri ntarabona aho gusengera mu cyumweru cya gatatu iteka aransanga marayika mfata ukuboko nabonaga ndi kwambuka ahantu nkabona ndimo ndambuka mu gishanga mbona ngeze ahantu hafi ya kaburimbo ampereza umuntu w'umumama wari uhagaze hafi y'umuryango w'urusengero aramubwira ngo ngaho mwinjize nabonye ninjiramo aho hantu mu rusengero nibwo natangiye umurimo w'Imana mfata igihe cyo gusenga nakundaga gusenga amasengesho yo kuwa kabiri mbwira Imana ngo dufondere korali nk'ababyeyi dore nta korali y'ababyeyi iraha iyo korali Imana yarayifonze ni ukuri murimo wayo ukora neza Mana ingirira neza ingira umuhimbyi wa korali umurimo wayo nkukora neza kubwo umurimo yagiye indengera ndayishimira rero byarakomeje mutwara ati rero uko bimeze ko byagenda kose ngomba kubaka ashakisha uburyo cyaguza amafaranga ndabyibuka atangira inyubako ati jyewe ubuzima ndumva buncanze ngo ni 2012 ubuzima burancanze ndumva buri kunca mu myanya y'intoki ndumva nshobora gupfa ejo ngusize mu icumbi n'abana ntabwo nazagera iyo njye reka nshakisha ukuntu nubaka ndamubwira ni mutware ko ntaguciye intege ayo mafaranga ko Imana yavuganye nanjye kandi Imana yabivuze ko ari ukuri ayo mafaranga wayanguriye umuceri kureba nshonje ese wanguriye umwambaro ko nkukeneye n'abana bakaba bambaye ubusa abandi bakaba batiga ko Imana izaturindikana dutunga wakwihanganye ko yaduhaye kondisiyo tutarengaho mutwara ati ntukanci intege ngiye kubikora naramuretse arakomeza nanjye ndasenga iyo nzu rero nk'uko nabibabwiyeho yaguye inshuro enye ku nshuro ya kane igwa yose gikuba kiracika twumva turababaye ariko Imana iransanga irambaza ngo mbese ngo hari igikuba kibaye irambaza ngo ikora kore wumve ngo kandi witegereze n'amaso yawe irambwira ngo abana bose ntibahari ndebye mbona koko barahari irambwira ngo umutware wawe yigeze ayigwaho irambwira ngo mbese hari umufundi wahaguye ndabwira nti ni ukuri ntawe irangije irambwira ngo ni njye wabikoze ngo kuko Satani icyo yari yaragambiriye ni ukugira ngo izabagwe hejuru mwese mugwe kuri uyu musozi irambwira ngo niyo yabikoze mbere ndangije numva imbaraga zirabonetse noneho ngira ibintu nsuzugura kwakomeje ubuzima bwo gucumbika ntibyatworohe rwose habe na gatoya mutware nawe akomeza kuremba ariko nkomeza gusenga igihe rero cyarageze ko Imana ikunda abagabo Imana yo mu ijuru yongerera mukoresha nabwo araremba cyane arangije aravuga ati rero reka byibuzwa ngira akantu nsiga wenda nubwo twarambye amaguru akajya hanze rwose nubwo katangana n'inzu ya mbere ariko reka nkubake nifite amafaranga y'amabati 10 reka nze nubake iyi nzu naramwihoreye rwose aragerageza nzara yihashyira imeze nka rya buye ry'umuhamya rya Abisiraheli irahari arangije arayihagarika iyo nzu nyihuriramo n'ibibazo iyo nzu nyihuriramo n'urugamba ndibuka igihe kimwe iyo nzu nayinjiragamo wo uri hanze akaba yambona akaba wabona uri mu nzu yari inzu y'ibiti ihomye noneho aho hantu kuri ako gasozi hakunda kuba imvura mbi mbese twari turi ahantu ku musozi hejuru hagakunda kuba inkuba hagakunda kuba amahuhwezi menshi icyondo twashyizemo imvura ikazi ikagikuramo Mana ikambwira ngo si icyo gihe cyo kubaka Mana ikambwira ngo sicyo twahoraga dukata tugahora dusubirizamo icyondo Mana ikambwira ngo ntabwo ari cyo gihe unakubwiye ko nzaguha inzu ngo kandi saha nayikubwiye ndabwira ni wa mana we rero turengere nkazana ibintu by'ibifuka nkakingirizamo ndibuka igihe kimwe nasuwe n'umukozi w'Imana mwaba mumuzi ari Imana imuzanye ntabwo twari tuziranye mama Manuel hariya kumukenye
ramuma mukunda kujya muri Israheli araza aje kuvuga ubutumwa wacu biba ngombwa ko nasura ariko ari umuyoboro w'ijuru yego imana yampaye uburenganzira araza aransura maze kunsura yanguriye sima sima tuyishyiraho tumaze kuyishyiraho mana irambwira ngo ari amafaranga yarayo guhahamo ntago yarayo kubaka ayiwe bya bindi byose imfura yaragarutse irongera ibikuraho ariko tugumamo nakundaga kugira abashyitsi cyane baza tugasengana imana bakaza bakwitegereza bakarira umwe yaraje ari burare arambaza ati mama Ive ati numvise ushima imana mu rusengero ko yakubakiye inzu naje haramatsi kwanzanye kureba inzu imana yakubakiye naho niyi arambira ati nshimwe nuzongere kuritambuza ati ntason cyangwa ni ikigonyi ati urabona yari inzu wavuga ndavuga ntumva mu byukuri jambo uvuze imana ikubabarire kuko nawe si wowe amubwira nti yaba waruza aho byavuye ni mu bikomeye ni ukuri ndashima imana ko nanjye mfite inzu yanjye imana ikomeza kuturindiraho umurimo w'imana ukomeza gukorwa hari abantu benshi bagiye bagarukira imana kubw'umurimo wayo igihe rero cyarageze nihuse imana irambwira ngo igihe cyo kuba ahantu kirarangiye ni 2014 irambwira ngo subira mu mujyi wa Kigali mburana n'iryo jwi bwira imana nti ni gute nahaguruka nkahaguruka nta mafaranga mfite nkajya i Kigali ndayibwira nti ni iki nakwinjirana mu mujyi wa Kigali ubona gifatika huse ndikorera izi mvumba cyari ubuzima bwawo ntibuba bworoshye ndayibwira nti ni ukuri gira uburyo usobanura nk'umuntu wawe ngira uko ninjira mu mujyi wa Kigali ntabwo nshaka gusabirizana byanze kera rwose gira ukuntu basi mfondera ubuzima nanjye mbone yuko ninjiye i Kigali neza ntateje ibibazo mana irambwira ngo genda ninjyewe ubivuze irambwira ngo nkura impamvu imbere ndayibwira ntariko rero ugomba ubanze ugira ikintu nkorera twihuse naje gusenga imana ndayibwira nti wa mana yo nubwo uri kubimbwira cyane ndetse ukantumaho intumwa nyinshi ibindi ukabimbwirira mu ijambo ryawe ibindi bigaca mu bana turyamye n'ibindi kabinyisobanurira mu iyerekwa ndayibwira ntica mu mutware wanjye ngirira neza mfite umutware ntabwo namwambura ijambo aba ariwe biturukaho cyane ko ari mu mujyi wa Kigali atwimure wo kabyarewe bari unyuraho bidaciye kuri iki mana irambwira ngo uhanze amaso si uzabikora ngo ni njyewe waciye inzira kandi ni nanjye uzakwakira muri uwo mujyi ndangije ndayibwira nti ariko musange ikintu yankoreye muri uwo mwaka yampereye umugabo agakiza ramuhindura aza mu itorero ryanjye nasengeragamo twari tumaranye imyaka myinshi rwose ariko ari ukwe nanjye ndi ukwanjye ari umudive ndi umupantekote arangije araza mu itorero maze kuza ryoherwa n'inkuru zacu avuga ati mbonye itorero ry'umwuka wera ati Imana iri aha hantu ivugana natwe ariko nsubiye inyuma ho gatoya ku mwana wacu w'umuhungu najyanyeyo yaratangiye kumva Imana y'abarokore avuga ati koko Imana y'abarokore iravuga kandi igasohoza yizerera kuri uwo mwana ku by'Imana ikoze ubwo rero aho hari 2015 2015 yakirwa mu rusengero nk'umukristo mwiza kandi ari we biturutseho rwose nta gahato kanjye kabayeho arangije araza dukomezanya urugendo ariko icyo kujya mu mujyi wa Kigali nitucyumvikaneho twagira ikiganiro akambwira ati reka reka ati ibyo bintu ushobora kuba urota nzi neza ko hari n'ibyo Imana ikubwira turi kumwe ati nanjye ikabimbwira ariko nta bushobozi bw'umuryango yarazaga akadusura nko ku wa gatanu ku wa gatandatu ku cyumweru akagaruka i Kigali cyangwa ku wa mbere dukomeza kuba mu ubwo buzima senga Imana ntuzanyure mu mutwara twimure kandi uzabikore neza zajye mu mujyi wa Kigali njya mu nzu yanjye kuko nahavuye n'ubukode bwari buntembeje mana irambwira ngo umva jye ubwanjye nzabyikorera nta cyatuma izina ryanjye ritukwa amagambo y'Imana ari muri Yesaya 48 murongo wa 11 irambwira ngo ninjye uzagutabara nta wundi uzagutabara irambwira ngo mfite imbaraga zirenze iz'abagabo bo mu isi irambwira ngo ninjye ubivuze no kubikora nzabikora
Nuko ntangije nkomeza gusenga bigera 2017 noneho nihute. Hagataho yari yarampaye n'undi mwana w'umuhungu. Yego. Turi muri iyo nzu yitwaga iyacu. Ndangije ndayibwira nti nyobora yongera ambwira ngo haguru kugende. Ndibuka nari ndahantu hariya irubona twagiye gusenga. Sanga marayika wanyiteguriye. Yego. Ibyo kwimuka nta byari bindimo nta n'ikifuzo numvaga mfite kigari cyane ko nabonaga ntanzira. Yego. Hasanga umuntu arambira ati reka nkubwire ati Imana yo mwijuru niwe yantumyeho. Yambwiye ngo niba utimutse ugiye guhura n'akaga, ugiye guhura n'amakuba, ibyo yakurinze bigiye kukugeraho kuko yakubwiye keshi ngo hagurukuranga. Amubwira nti se yakubwiye ko njya hehe. Ambwira ati Imana yambwiye ngo icyerekezo ni mu mujyi wa Kigali. Naratuje cyane ko nari isanzwe mbizi. Nsenga Imana nk'uko naje nari mfite aka groupe twajyanye. Turasenga. Tugira ibihe byiza, turangije turataha. Yego. Nageze mu rugo nsanga abashyitsi bahari, baje mu rugo ngo dusenge. Nabo nsanga hari uwantumweho. Arambwira ati nabonye uhura n'ikibazo akuru mu musozi. Ati nabonye ibintu bimeze nk'isuri. Ati nabonaga ari isuri. Ati mbonera batembanye we n'abana tubaburira irengero. Ati Imana irambwira ngo haguruka ugende. Rero ntibibatangaze bantu bari kutwumva ko hari ibyo navuze ntavuze icyo gihe. Ubuhamya bwanjye ni burebure. Ni burebure n'ukuri. Bwarakeye kuko icyo gihe hari kuwa gatandatu buracyanjya mu materaniro. Nakundaga kuzinduka kubera korari, nkakunda umurimo w'Imana, nkakunda gutambira Imana, cyane ko nkiri umwana natambiye ibigirwamana mbona nta mumaro. Nakundaga gutambira Imana. Gihe cyo guhimbaza Imana ituma umuhanuzi araza aranterura. Maze kunterura aranjyana ajya ahantu, ntabwo yari uwo ku itorero ryacu, anshyira ahantu hanze arampanurira. Arambwira ngo Imana ivuganye nanjye. Hari ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 10 2017. Yego. Arambwira ngo Imana yakuntumyeho, arambwira ngo uyu munsi iyi tariki mu mujyi wa Kigali. Yego. Kandi niyo yabivuze. Niyo yabivuze. Irambwira ngo dore mu mujyi wa Kigali niho nkwiteguriye kandi niho ngutegerereje. Yego. Kuko mu ruhango sinkiri kumwe nawe. Igihe cyawe ndagusezereye. Ibyo bintu byaranshanze. Nezererwa Imana turaririmba, korari irangije kuririmba njye hanze mbitekerezaho. Mbwira Imana nti ye Mana we nti hanyuma se biragenda biti ni uyu munsi. Ndayibwira nti mbabarira. Irambwira ati urupfu rwihuse. Ati kandi ikimenyetso ku bana urakibona ukigera mu rugo. Nakundaga gutaha dushoje gahunda ya korari. Kandi ndi umwe mu bantu batahaga kure y'urusengero. Naje gutaha ngeze mu rugo 9:30. Sanga abana banjye babiri b'abahungu bakurikiranaga. Umutoya wonkaga n'umukurikira bagize ikibazo bameze nk'abari kumoka. Kamwe kahindutse nk'akamokera kandi mbese baryagagurana inzara, ubona hari izindi mbaraga, hari ibindi bintu bidasanzwe. Abana bahinduka abasazi bari bato. Nafashe telefone. Ntira umuntu telefone iriho amayinite mpamagara umutware. Namubwira n'inshuti yanjye rero birahindutse uyu munsi ni mu mujyi wa Kigali. Yego. Ubu tugiye kuza. Arambwira atumva ibyo uvuga ni wowe ubivuga cyangwa n'undi tuvugane, ese urindi? Indi mama Yvette. Ubu tugiye kuza i Kigali. Niko bigenze, data yavivuye kandi ategeka ko tugomba kurara tugezeyo. Ndangije mutware ntiyabyumvise, aravuga ati mu mujyi wa Kigali uzanya ngahe? Ndamubwira nti nzanye kwizera, ikindi kandi nzanye isezerano. Imvugo y'Imana ntabwo ihinduka. Cyo yavuganye natwe izabyikorera. Ntabwo yabyakiriye bitewe n'ubuzima yari arimo. Kuko ni umuntu. Byabaye ngombwa rero ko mbwira Imana nti niba ari wowe ubivuze nca n'inzira yo kugenda. None se ngende n'amaguru? Nti ni ukuri Imana, niba waranejejwe n'uko nyine nagukoreye umurimo nk'uko ubivuga nca n'inzira ngende, ariko kandi ntunteze n'abantu. Imana rero ifite uburyo ki igikoresha abamarayika. Burya marayika ni umuntu mugenzi wanjye Imana ikoreramo. Agiye kubona mbona umuntu araje, wumvise ibyanjye mu materaniro, ariko jyewe sinari nabyitayeho ngo numve ko hari undi wabyumvise. Mama araza, wari umudiyakoni, arambaza ati ibintu Imana yavuze wabyumvise cyangwa amatwi ari mu rupfu ko atumva ihoni? Urashaka ko inkuru mbi ya mama arakuru uyu musozi bimeze bite? Ati niko ye.
ati hanyuma kumvira imana ntibiruta ibitambo yego ndamubwira nti imana ifite inzira nyinshi yanyuzamo ikandengera niba ariyo yabivuze ndatuza sinamubwira ikibazo arambwira ati heka umwana mutoya umwana ndamuheka nambari kubagaho arambwira tumva witeka yari yaranambwiye ati muzimuka ari nta kintu mujyanye muzagenda gutyo gusa Mani irambwira iti Aburahamu cyo giye materaniro yarambwiye ngo Aburahamu ahaguruka yahagurukanye iki irambwira ngo mbese hari imitwa yikoreye irambwira ngo mbese hari amatungo yashoreye cyane kuge nta nayo nagiraga kuri uwo musozi nta nibifatika byariho ngo mvuge ngo nsimbaraye kuri ibyo ariko nashingiraga ku buryo bwo kwinjira ari nta kintu umuntu afite arangije arambwira ati rero nkuzaniye amafaranga 5,000 Ni haleluya rero Imana ishimwe iburya bya bintu Imana ibirimo imenye neza ko ariyo afata umwana umwe aramuntwaza ku rugamba n'urugamba abana barembye bari barembye pe aheka umwana umwe nanjye mpeka undi barangije turagenda twageze muri gare yaho saa 3 n'igice yego tumaze kuhagera dutinda kubona imodoka kandi tugomba kurara Kigali nkomeza mpamagara umutware ntuzi yuko turi mu nzira nyaboneka ube hafi nyabugogo mpagusange umfashe abana dore ni batoye mutware ati ibyo urimo byanyobeshye cyo mvuga ni ukuri rwose kandi pe mpamanya n'umwuka wera ntabwo mbeshyera Imana ndangije ndamubwira nti rero turaje ariko ube hafi kandi telefone igumeho ni wowe kutwakira tugusange muri gare dore tuje bwije twaraje tukimara kwambukanya barongo numva ijwi rimbwira ngo urugamba kubana kizeho iherezo tucyambukanya barongo ijwi ry'Uwiteka rirambwira ngo urugamba kubana kizeho iherezo giye kubona mbona hari ikintu gihindutse kubana bari bafite umuriro mwinshi udasanzwe mbona hari ukuntu bihindutse nizera gutyo ndavuga nti Imana ishimwe yego ubwo nuko ari wumvireka twaraje rero tugeze Nyabugogo Hamagaye umutware fone sinayisangaho aba yayikuyeho gari bwije pe gari bwije mpamagara Imana ndayibwira nti rero dore mu mugi nahageze nizere kunduzi nti ngaha mpagaze mu mugi wa Kigali ndi muri gare ndahari nakwitabye mutware gira uko ngenza nagiye kubona mbona abagabo babiri baraje baranyitegereza kumwe abakarani baba bashaka uwo batwaza baza baje kuntwaza ndababwira nti rero nta mafaranga mfite umwe yaje yiruka aterura umwana undafata agakapu nari mfite nk'umuntu w'umumama wazahaye wanajegeye mu cyaro baraza bati tugutwaze urerekezayo numvaga ntarabonaho ndi bwinjire nari ntegereje umutware wanjye ko foni icamo nkomeza gukandaho bigera mu masaha 5 telefone idacamo birangira rero Imana inyoboye kujya kuri mugenzi wanjye twahoze ducuruzanya utuye hano mu cyahashye nkimara kuhagera babagabo hagati aho bakoreye umugisha ntago bigeze banyaka ibihembo ni abamarayika Imana yizaniye bakoreye umugisha nta bihembo banyatse mu by'ukuri kwambuka mu modoka nari maze imyaka 9 mu cyaro kwambuka muri izi modoka zo mu mugi wa Kigali nubwo nanahabaye ariko byari byambereye ishuri baranyambutsa umwe afata ukuboko afite n'umwana ariko subwo wari uzanye n'umwana umwe gusa oya nari mfite abana babiri babiri abandi bari barimo biga kandi hari mu kwa 10 bari batarafata bilete ndavuga nti ntago naba umuswa uko biri kose iyi Imana ifite gahunda wa mudiyakoni wantaje umwana abana yabajyanye iwe mu buryo bwo kugira ngo babone amanota yabo cyangwa bilete baze bazifite kuko hari imbwita inkingo y'amashuri mu mujyi wa Kigali ariko twagombaga no kuzana bilete zacu ubwo abana arabasigarana nkanye ndaza ndi kumwe n'abo bana babiri ariko nzi umutima n'ubundi uri ku bana basigaye inyuma nkumva ntabwo nguwe neza ku bwabo bana nkahora n'igishyika ku bwabo bana ninjiye muri urwo rugo baranyakira ndaryama bukeye mu gitondo Imana yo mwijije irambwira ngo ntabwo nakusanye kuryama hano komeza ugende numvaga ngiye kuhaguma kugeza ubwo umutware azahankura tugashaka inzu yo kubamo gusa umutware yahise aza arahansanga muri urwo rugo arambwira ati niko se madamu wanjye waje mu mugi nibyo none se Imana yavuganye nawe yaguhaye amafaranga ngahe
yo gukodesha inzu muri uyu mugi uju yazanye ndamubwira ntifite kwizera yavuganye nanjye iri hejuru y'amafaranga shobora kuzana ayo nzanye ntaturihire n'amezi abiri ariko ntacyo nzanye nzanye kwizera ko Imana yavuganye natwe nti kandi kwizera gusumba byose arambwira ati rero nge nta buryo mfite bwo kugira ngo ngutungire mu mugi n'abana haburaga iminsi mike n'abandi bakaza arangije ikintu yakoze nagiye kumva numva inkuru bw'Imana imbira ngo komeza numva inkuru yuko yasubiye ku musozi aho navuye gusa hasubiye hahuriye n'urugamba rukomeye ahahurira n'ibintu bitari byiza cyane ko Imana yari yaravuganye nawe iramubwira ngo icyo watinyaga kigiye kukubahuka iramubwira ngo nari naragwaye icyubahiro ariko bose bagiye kukubahuka kuko wanze kunyumvira yahahuriye n'urugamba nshuti zanjye rukomeye cyane ahahurikira buzima buramucanga ndangije nkomeza nsenga Imana ndibuka nahagurutse kuri uwo muvandimwe mpeka abana Imana imbwiye ngo nkomeze ndakomeza ndagenda ndayibaza nti nderekerahe hari umumama mu Gatenga nari mfite nimero ze ndamuhamagara ndamubwira ndashaka kugusura panga urugendo rwo gusura umuntu bitari muri gahunda mu buryo bwo kugira ngo ndebe ko nawe yancumbikira iminsi ikicumi umumama namugezeho Imana iti komeza ugende komeza uzenguruke ntabwo uragera igihe cyo kwinjira mu nzu rero burya hari ba Simoni bagiye bamfasha ku musaraba uko byagenda kose mu rugendo Imana yagiye yiyerekana aho hantu naraharaye ndumva narahabaye nk'ibyumweru bitatu Imana irambwira ngo haguruka ugende komeza ndibuka ntarakomeza naramubwiye ndo haguruke tujye gusenga twakundaga kurara hariya mu rusengero mu Gatenga ku wa mbere tukarara dusenga hari groupe kandi groupe nyiyumvamo nyigiramo umugisha tugakorana umurimo w'Imana mu by'ukuri gusenga ndabikunda noneho Imana imbwiye ngo komeza ugende ijoro nturaraha naramubwiye ndi tugende tujye gusenga twagiye ahantu hitwa muri bakokwe hari imyembe mu myembe tujya gusengera kuri uwo musozi twageze Imana ihaturindira ibirara byari bifite ibyuma nambwira ngo subira inyuma ugende nahetse abana umwe mutwara gutya mu ntoki turagenda turakomeza irambwira ngo zamuka igende inyobora gusa nari mfite amateka yo mu rukiriko haba jardin nziza cyane ko nari mfite umwana wakorera ku murimo kandi yari umuririmbye akaba n'umunyamasengesho ukunda kugira ibyifuzo by'abandi bana ajyana ngenda Uwiteka nyoboye arambwira ngo nahangaha twaragiye turahaba duhabwa ukwezi n'ibyumweru bibiri ariko mbere y'uko ibyo byumweru bishira cyangwa kuko kwezi n'ibyumweru bibiri bishira hari ababyeyi twasenganaga ku wa kabiri hari icyumba cyo ku wa gatatu hariya mu rukiri kaba umugabo usengera ibyifuzo nkavuga ntumva hahantu ndahaba guhera mu gitondo dusozanye numve ku Uwiteka nanjye hari ukuntu abigenza Imana ikicecekera noneho ku wa kabiri nkasengana n'ababyeyi ariko ugasanga bafite amatsiko yo kumenya ahantu ntaha kambwira bati turagukunda twarakwishimiye barahari aba mama beza ndabibuka n'amazina bati turashaka kumenya ahantu utaha tukajya tugusura turabona hari ukundi kuntu twarushaho kwegerana n'Imana ndababwira nti mu rugo nzahababwira ntabwo igihe cyo kwavuga kiragera bamwe nkababwira nti ariko burya nti nta kukimisagara bati ni hafi tuzatega tukurebe nabona ko ushaka kumbaza byinshi nkasa n'ukwepye gatoya nashoboraga kuba nitaba telefone ntayimpamagaye kugira ngo njijishe abana babaga barimo batambira harya muri jaride ubwo noneho n'abandi bari baraje bari baraje famiye yanjye abana batandatu nyifite baraza bunani twaburiye turi mu butayu hariya bwa 2018 igihe rero cyarageze umwe mu bitorero w'umudiakoni aza kumenya ko aho hantu ariho ndi abimenye yakoze ikintu cyiza azani kuvururanya urusera abana imbeho yari yarabishe nzara zarahindutse umweru buriya haba udushishi kandi haba n'imbeho ikindi burya muri turya twatsi haburume
cyane rwose ariko iyo uri mu mwuka ntago byumva uhora nibihe byiza cyane ko nyine nababwiye ngo bugufi bw'icyo utinya ibi imana igutuza yego icyo kigerageza kukihanganira ntago byanyuruhiye ariko imana yarabyemeye ngicamo ubwo butayi mucamo nyuma amenye ko tuhaba yaragiye abibwira bigera kuri pasteri ndibuka ko pasteri yansuye muri urwo rugo rwanjye nari nifitiye ninjoro araza tuzengurukaho ariko ntiyavuga yego burongera buracya hari umwana w'umuhungu wararaga izamu cyangwa warindaga rusengero ninjoro niwe witeka yakoze ku maso aza kuzansanga arambira ati mama nkubonye hakenshi kandi ufite utwana duto hariya hari icyumba ni njye ugifungura ni nanjye ugifunga none abana ujye ubazana baryamemo twari tumaze ukwezi n'icyumweru kimwe ubwo aravuga ati abana ujye ubazana baryamemo ukomeze usenge uwambazaga namubwiraga ko dufite amasengesho y'umuryango turi gukorera aho hantu arambwira ati dore rero ikirere kimaze kuba kibi hari igihe banyagirwa abana ujye ubazana baryame Imana imuhe umugisha cyane ndawumusabiye kandi byumve arakingura abana baragenda bararyama byaje kumenyekana ko abana abwira bakajya kuryamamo umuntu umwe aca inyuma aravuga ati ntago tubyumva aba bantu baje kuryama hagati byabaye ngombwa ko subirana utwanjye twisubirira mu rugo rwacu mwaje kuhava gute rero twihuse twihuse ukuntu twaje kuhava kwezi n'ibyumweru bibiri byashize uwo munsi ndibuka twakoze nibature hazamo umusore ntabashije kuvuga izina araza niwe watuyoboye muri nibature asari mu mbaraga z'Imana burya Imana ishobora kuvugira mu ruhame rw'abantu benshi wo kumva ibyabo noneho ijambo yigishijeho niri jambo riri mu kuva igice cya 23 umurongo wa 20 aravuga ngo dore ndatuma marayika ngo akurindire mu nzira akwiteguriraho na guteguriye nuko Imana igenda ivuga uburyo ki azakurinda gutsitara ibirenge byawe akabirinda ntukubite ikirenge kwibuye ndavuga nti Imana ushimwe ko mu rugendo turi kumwe shimye Imana ko hari marayika turi kumwe uturinze gutsikira kuko numvaga maze gucogora mu mutima yarakomeje arabwirizwa ndafashwa ndibuka nari nasenze isengesho mu gitondo nibatira itangira banyigaho cyane baturiya dusengera nkande tutanamuzi uriya dusengera nkande twebwe ntidufite abanyamasengesho mbese ikibazo kibi kibazo ariko nkumva ndi mu mbaraga zo gusenga bitavuze ngo hari ikindi ngendereye byagezaho rero ijambo arisoza amaze kurisoza tukiri mu bihe by'amatangazo we yahise yiruka ari mu mwuka arasohoka akomeza inzira yaho abana baryamye yaragiye akimara kuhagera yuzura umwuka wera arabazenguruka atangira guhanura nagiye kubona mbona umudiyakoni araje aramfashe arambwira ngo Imana yagusuye iwawe ngo genda ujye kwakira umushyitsi nge nari nakomeje kuba mu rusengero cyane ko ntari nzi ko yagiye kudusura nta na gahunda twari dufitanye sinari muzi yaranze ariko ijuru ryari rituzi shima Imana rero uryo yabanye natwe cyo genda sanga yuzu umwuka wera arimo arazenguruka abana nari fite makana gato rwose hari bushishi bwari bwakuzuyeho mu mutwe ariko Imana irabarinda ntabwo ishishi zagiye mu matwi ntizagiye mu mazuru ntizagiye mu kanwa kandi bakunda kuryama basamye Imana irabarindi bashyiraho uburinzi namaze kuhagera nsanga arimo arabahanurira arangije isa nterura ntiyaranzi ankura harya hari ikirabo kinini cy'igiti kibyibushye nakundaga kukegamaho arahasanga aranyirukankana njyana ku rundi rurabyo ruri hirya gutya ruri rwonyine uku aragenda arambwira atumva ko Uwiteka avuze ntabwo wizanye niwe wakuzanye ishuri ararirangije ryo kuba hangaha kuba hanze ashyizeho vi injira mu nzu kandi mu mujyi wa Kigali Uwiteka aravuga ngo ni njye wakuzanye avuga ngo mwana wanjye hari byinshi yavuze si ngombwa kwiyamamaza ntago mbikunda kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo aho kugira ngo twebwe ubwacu twimenyekanishe biba ariyo yabikora niko mba numva byabo ariko ko bibaye ngombwa kuvuga ubuhamya muramba barira su kwihimbaza ntago mbikunda
noneho arangije arambira ngo witeka avuganye nawe ngo uhereye none uyu munsi kuri itariki uzongera kurara hanze ngo kanda gukingure muri uyu muki ambira ngo niwe wakuzanye ntabwo wayobye kumaze igihe wibaza ibyo uru rugendo avuga ngo kukibibaza ku mafaranga Imana ifite amafaranga kukibibaza kuho kuba ngo reba amazu yose ari mu mujyi wa Kigali ngo mbese wayabaruka yarangiza ndavuga nti ntago nayarangiza arambwira ngo mbese wabasha gusobanukirwa iyawe arambwira ngo ndamubwira nti ntago nabimenye arambwira ngo muri izi nzu ni yawe irahari irambwira ngo mfite aho kugutuza mfite aho kugushyira n'umuryango kandi hagutse nizera ntyo nkunda kugera kwizera na Nisa yakomeje cyane ambwira ariko ndabibwira nti Imana bibe bityo ubwari none ubivuze narakubonye kuri ya tariki mu ruhango hari uko wabikoze none niba ari none ubivuze ngira uko ubigenza nsubiye inyuma ho gato murambabarira ubwo umuti yakonwe akimara kumbona na pasteur akimara kumbona ndibuka mwarimu yaransanze asanga hondi aza nkuje kumbaza makuru arambaza ati bite ko dukunda kukubona mu murimo hano mu babyeyi tukakubona mu iteraniro mbese mutaha hehe bimeze bite ngerageza kumubwira nk'umukozi w'Imana arambwira ngo mbese yavuganye nawe yakubwiye kuzaza kuba hano amubwira nti ntago yambwiye ko ariho nzaza kuba ariko yarambwiye ngo ninyitegerereza ahangaho arambwira ngo none se umutware wawe ari hehe amubwira nti umutware ntabwo turi kumwe nagerageje kumubwira nti umutware nawe ari mu bundi buzima ntabwo yabona hadushyira dore turi famiye nawe afite abandi basore ari gucumbikana nabo nyine nuko nawe ari mu buzima bumucanze nyine ngerageza kumubwiraho ubona nyikorereye umutwaro pe agira n'agahinda aravuga ati ariko abantu b'Imana bakunda gukubitwa ati nange ubutayu nabubayemo ibazo nk'ibi nabinyuzemo tariko nyuma mbona Imana arambwira ati humura komera Imana muri kumwe arambaza ati ubuse hano umutungwa n'iki ni ukuri data ajya turengera nta safuriya nagiraga muri ubwo butayu kandi nari mfite abantu basabaga igikoma bansabaga n'ibiryo ariko kuko igihe cyari kitaragera ntabyo babonaga kandi baje kunyurwa n'ubwo buzima ubwo rero byaje kugenda gutya ngo inama iraterana imaze guterana twari dufite amasengesho twari tumaze iminsi tuzenguruka Yeriko dufite amasengesho y'iminsi irindwi hariya ku rusengero wari umunsi wa gatatu tuzenguruka Yeriko ngo inama iraterana ngo bige ku kibazo cyanjye umwanzuro waje kuva ku kibazo cyanjye rero cyangwa waje kuvamo muri iyo nama barambwiye bati Imana yacu ntago yakutwemeje ntago yigeze kudukundisha ahubwo ushaka uburyo ukomeza ureba ahandi ujya n'abana kuko twari twariyemeje kugushakira inzu ariko twasanze bitashoboka Imana yacu ntago yakutwemeje ntago nabateyeho comment kuko igihe cyari kitaragera nta n'urubanza nabacira kuko isaha y'Imana yari itaragera cyane ko yabonaga ko ari abantu rero agatawe Imana yahise ituma marayika ari we wa mwana w'umuhungu yampaye amafaranga 18,000 maze kunsengera ahita mpereza amafaranga ngo nukwiteka ntegetse gukora kandi agusezereye ahangaha niko byagenze rero Imana yacu burya igira gahunda ndavuga nti umurongo n'uyu urata n'ibyo urakoze ubwo bavuze batyo bati nta nubwo tukibashaka ariko ijuru ryamaze no kwanzura ko tugomba kuva aho hantu kandi neza birangiye turasohoka dusohotse nayerekeje inaha cyane ko nakunze kuba muri izi karitsiye za Kimisagara ni Remera narahabaye ariko Remera amazu yaho nyine abahenze nubwo ari heza ndavuga nti amafaranga rero mfite uko biri kose muri kiriya cyerekezo hajya habamo utuzu hakabamo agashambureti birashoboka ni kandi data yaciye inzira sayo guhaha nayo kwishyura inzu twaraje dushaka inzu ahantu mpura n'undi mu mama umudivantiste wambereye imfura arambaza tubite byawe ko twari twarakubuze se mu cyaro wavuyeyo ryari namubwira nti maze iminsi naha nuko twari tutarabonana ariko maze iminsi naha uwo mubyeyi ambera umugisha ambera umugisha nsanga arimo umuyoboro
yampereje amafaranga ibihumbi bitanu. Ibihumbi bitanu abimpaye kira kuri ya ndaba 23. Ndavuga ntamamara Yesu. Amen. Ntiburya ko kugira gahunda. Nashakishije inzu nahise mubwira nifasha gushaka inzu. Se muri karitsiye utuyemo nta nzu zihari. Arambwira ati inzu zirahenda. Ati niyo bakwishyuje bakwishyuza amezi abiri. Ni ukuri nari mfite icyizere cy'uko nanda zaboneka. Cyane ko nta n'ijana nari nahagurukanye. Ariko nagiye mbona Imana. Arangije ampereza ibyo bitanu biba 23. Nshakisha inzu. Inzu ndayibona ya 22. Inzu nyijyamo. Nyimaramo ukwezi kumwe urugamba rw'urugamba nibwo naharwarije umwana yenda gupfa aho hantu ariko nkomeza gusenga umwana wanjye araremba banyohereza kwa muganga kumuhima indwara irananirana banyohereza mu biryogo birabananira nkomeza gusenga Imana yo mu ijuru kabyara ndabyibuka igihe kimwe irambwira ngo nimpaguruke urumva ukwezi kwashize Mana we uri mwiza ukwezi kwari kwarangiye iteza ikibazo umwana ararwara amaze kuremba ndabwira nti mana maboko ndayamanitse aho bari kunyohereza ku badogiteri nta bushobozi nta na mituweli mfite ndajyana iki twigendanire ndibuka ijoro rimwe nafashe uwo mwana murambika kuri sima hasi ndasenga mpamagara yera ndayibwira nti ngwino wiyubahishe ntabwo wasezeraniye kuza gupfusha umwana ahantu muri uru rugendo ndimo nta makuru yageze umbwiramo nubwo bijya bibaho ariko wavuze kuzandengera ndinda urupfu rutunguranye ku mwana unkirize umwana bimbere ikimenyetso karakeye Imana irambwira saa 9 z'ijoro irambwira ngo nimpe ku mwana nahetse umwana maze kumuheka ndagenda nagiye nerekeza hariya karuruma mvuga ngo ngiye kumusuzumisha ndebe ko arwaye za ndwara abana bajya barwara zo mu mihogo z'ibibyinyo ariko zari inzira z'Imana kugira ngo inyerekere muri urwo rugendo naragiye ngeze karuruma nibaza uburyo ngera ahantu hitwa ibwera mvura kuvuza iyo ndwara biranga ndahagarara nimerera gutya ndabwira nti hahandi wambwiye guhagarara ndahahagaze mu motari umwe akaza akambaza ati mama bimeze bite n'ukuri nari mpetse umwana ubura gato ngo apfe yari yarabyimbye ahantu hose ari umutwe ari igituza agenda atunika cyane noneho ndayibaza nti mana nsobanurira ukuntu ibintu bimeze hanyuma aha ndahava nte ngo ngere ibwera mvura ko ntanahazi musuzumisha ibyo bintu kubona mbona haje mu motari araza arambaza ati mama uragenda ndagenda ariko nta mafaranga yo kukwishyura mfite kuko iyo uhetse bahita bibaza ahantu ugiye uko byagenda kose ndamubwira nti nta mafaranga yo kukwishyura mfite arambaza ati nta na 700 ko hagenderwa icyatanu ndamubwira nti ni ukuri mfite ibiceri 200 kandi ndi bibiguremo akaji k'umwana nta kindi kintu mfite nahagaze nk'iminota 30 abamotari bose bangeraho nyuma umwana w'umuhungu aturuka inyuma araza w'imyaka 21 araza arambwira ngo mama nguririye imodoka ngurira ino moto mbabarire uririye moto Imana irantegetse ngo urira moto tugende ndamubwira ntariko nubwo bimeze bityo nta mafaranga yo kukwishyura mfite arambwira aturira ndashaka kwibonera amahoro n'umugisha w'uyu munsi urira tugende ndamubwira nti naho ngiye ariko simpaza arambwira ati genda hazi uwo mwana yitwa Jean Pierre asengera ibwera mvura niko yambwiye arangije aranjyana yaranjyanye ngeza aho hantu ndi busuzumisha izo ndwara amaze kuhangeza ndibuka ko yakoze mu mufuka arambwira ngo akira n'amafaranga yo kuvuza umwana ntabyo nari namubwiye pe ariko dufite Imana igituvugira ndayishimiye ibyumve noneho ampereza amafaranga ndibuka ko yampaye 300 anyereka urugo ninjiramo ubwo imbaraga zari zibonetse ndavuga nti singisebeye imbere ya wa muvuzi uvura ibi bintu mbonye uburyo nanjye mufite ijambo naragiye nkimara kwicara aho hantu wa mumotari ngiye kubona mbona aragarutse aza yihuta arambwira ati mama ati numvise ijwi rimbwira ngo singusiga ahangaha Imana yawe irambwiye ngo mbese urasubirayo niki none ngarutse kugutegereza yaraje arantegereza ababyeyi yaraje arantegereza uko biri kose muracyara abana batoya nkunda kuvuga ababyeyi muri batari ko nicyo cyerekezo cyo kuba ababyeyi arangije arantegereza mvuza umwana ndangishe nurira moto ye
yagiye ampanurira agenda mpanurira inzira yose nangeze arambwira ngo ufite ibyifuzo bibiri bikugoye harimo icy'umwana urwaye harimo icy'inzu ubamo ati nubwo hari n'ikindi ndi kubona cy'umwana uri ku ishuri yari Ivete nawe bavuze bati bari banditse urwandiko bari bohereje message bambwira ko amafaranga atarishyurwa yose ku kigo ku kizamini atazagikora nabwo nari mpagaritse umutima arambwira ati ibyifuzo bibiri muri ibyo byifuzo wari ufite bibiri bikomeye Imana irabikoze arambwira ati Imana igukuriyeho umwana urupfu ati kandi ikindi Imana yo mu ijuru ikurinze gusohorwa mu nzu Imana nishimye iburyo yabibonye kumbi hari ukuntu tujya dukorerwa inama tutabizi ariko ijuru ribizi arambwira ati dore Imana yabibonye ko hari inama ziri gukorwa hari n'umuntu ugiye kwinjira mu nzu urimo none Imana iragutabaye Imana ishimwe irambwira ati kandi uru rugendo urimo nubwo waje kuvuza ariko zari inzira z'Imana twaragiye tumaze kugera hariya Karuruma nagombaga gufata icyerekezo kigaruka Nyabugogo mbona ntagarutse Nyabugogo ahubwo yerekeza ahandi undi muhanda ujya ikabuye hari arakomeza ndamubwira nti mva windindagiza ndabona ugiye kunyobya se kubera rifuti yawe ugiye kunjyana hatariho ntigiye ntagarahanyura bitangira ubwoba ndibaza nti si uyu muhungu anjyanye arambwira ati tuza mama uri umukozi w'Imana Imana igiye kwihesha icyubahiro tuza ahantu ujyanye ni ku manywa ntabwo ndi bukugirire nabi ndi umukozi w'Imana ndasenga ndi umunyamasengesho nubwo ndi umwana muto tangira mu buhamya arambwira ati moto Imana yayimpaye ifite imyaka 17 irambwira ngo nzayikorera umurimo Imana yampaye inzu muri uyu mujyi wa Kigali ndayishimira kandi ndacyari muto yambwiye kugukorera nk'umugisha kuko uri umunyamugisha twarakomeje turagenda niwe wari uzi ahanjyanye kwageza ahantu hari banke cyangwa ahantu hafi ya kaburimbo munaraparitse ngira ngo agiye kuverisa nicara ahantu gato ndamutegereza yaragiye umwana w'umuhungu abikuza amafaranga 38,000 yazizanye ari inote zitukura n'ibihumbi 3 birengaho arangije arambwira atumva ibi 3 nibyo kugurira umwana imbuto dore yazahaye umugurire n'agasosi kugira ngo atagira ubundi bumuga akurikiranwaho bubuza kuriwe ubundi amafaranga Imana imbwiye kuri buhahe imifunguro igutunga ukishyura n'inzu ndavuga nti Yesu we ntabwo nihanganye napfukamye aho muri uwo muhanda ati we yawipfukama ati kubera ko ni Imana yabikoze kuko ikuzi kandi gusobanukiwe arambwira ati rero ati ngayikomereza urugendo kandi ukomeze usengere kuko mfite icyifuzo usengere kimeze gutya yanshyize kuri moto turagenda ngenda nuzuye umwuka wera aho nanyuze mfite ikibazo numva mfite amarira mpasubirana amashimwe nageze muri rwa rugo umupapa nyiri iyo nzu yahise ambaza ngo mbese mama we nguvuye kunzanira amafaranga y'inzu ngo dore abayishyura bahageze nahise mwishyura numva nezerewe haleluya amina numva nezerewe ndamwishyura nabwo aravuga ati ni ukuri ati burya bwose wifitiye n'akazi mwibanga se ko mbona wirirwa hakenshi amafaranga yakuye he amafaranga meza cyane ndamwishyura umutima wanjye usubira mu gitereko Imana inankiriza umwana ako gahinda kose bigakuyeho ko kurwaza yego hanyuma nyuma yuko Imana igucira inzira muri ubwo buryo biragaragara ko umutware yaje kuhagera ibyo byose byabaye ryari ibyo bintu byo kuba Imana yarateje umwana uburwayi cyangwa se ku mwana yararwaye ukamura n'uwo muhanuzi w'Imana kuri moto byabaye ryari 2018 mu kwezi kwa kabiri yego hanyuma umutware yaje kugaruka i Kigali ryari umutware yaje kugaruka i Kigali 2019 n'umunani 2018 mu kwezi kwa 9 yego mu kwezi kwa 9 uyu munsi none muri kumwe turashimira Imana yuko yamugaruye muka muri kumwe ubuzima munabusangiye urya ngo ibibazo iyo abantu babisangiye biroroha cyane kuruta kubana n'ikibazo uri wenyine uyu munsi none mubaye mute ntabwo byoroshye munsi wa none turacyari kuri nza y'Imana hanyuma mu gusoza ndagira ngo
twemerere kanze nk'ukwegeraho gatoya ubuhamya bwawe n'ubuhamya bukomeye ngira ngo wenda n'abantu badukurikiye bakwiriye kukwigira ikintu gikomeye cyo kwihangana no gu buriya n'igihe umutware agira gutya akacika intege akaba yagenda yajya kugaruka ukaba utamwakira hari abantu benshi urwo rugamba bajya barwana narwo rwabanesha rwose akaba ati umugabo yantaye rimwe yantaye kabiri yantaye gatatu ntabwo nakongera kumwakira ariko ubwo kwihangana bimbayeho inshuro icyenda zose ewaba we kandi akamara igihe kinini hari igihe amara igihe ugakomeza ugasenga kuko nawe ntabwo aba ari we ni rwa rugamba umuntu aba arimo ni bwa butayu tugomba kubamo ni cya kigeragezo cy'umuntu ku giti cye cyane hanyuma se buriya iyo agiye akagaruka ubyakira ute mbyakira neza cyane ko biba biri mu nzira y'imana nubwo kwihangana kuba gushobora hari akantu gashobora kuza kakaguhungabanya ukibaza ku byahise turi abantu ariko imana ijya imfasha cyane ko ari we papa w'abana banjye nta wundi uzamusimbura nyine witeka tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse nta wundi mugabo mba ndimo nkurura mu buzima mba numva Uwiteka murengeye kuko hanini guhaguruka ni ibijyanye n'ubuzima burya icumbi mu mujyi wa Kigali ntibyoroshye ni ibijyanye n'ubuzima kareba uburemere atububanyira inzu bizagenda biti nanjye ngahagarara kukwizera kandi nkaguma mu murongo wo kumusengera hanyuma si ino nzu muyishyura amafaranga angahe ku kwezi iyi nzu tuyishyura amafaranga 31 arimo icyumba gitoya n'icyumba cy'abana ari nayo na saro tubamo buri icyumba iyo urebye se ibi bintu bibabaho muri no mujyi wa Kigali kubonamo mu nzu ingana gutya umuryango w'abantu 10 si 10 buriya ni 10 ntabwo nabona 10 umwe ubyawe byose nta mukozi mufite ntabwo wabona amafaranga yo kumwishyurira ntawe dufite ubitekereza gute bajya banarenga tujya tugira abashyitsi yego ariko nyine bagataha ubitekereza gute kuba muba muri ubu buzima kandi usenga Imana ntabwo utekereza ko wa mugani Imana yaba barakuretse cyangwa se hari icyo yikoreye hoya ntabwo Imana yanjye nayicira urubanza kuko mu buzima bubi ibasha kubana natwe kandi irabizi nasomye ijambo rimbwira ngo ibyo muzi nanjye ndabizi kubarusha rero irabizi cyane ku ijisho ryayo irebera hose icyarimwe bivuze ngo irabizi izi santimetero z'inzu ndimo izi umuryango yampaye kandi pe ni ukuri irabizi none se mukurahe ibyo kurya birashoboka ko byaboneka cyangwa bikabura ibyo turabimenyereye gusa hari ibyiringiro mubikurahe se nshaka kumenya ahantu mubwira muti ibyo kurya bivanga inshuro nyinshi nababwiye yuko umutware wanjye yajyaga acuruza ubu asigaye yarize kujya kubera ikigeragezo kujya kugira gushakisha akacururiza abandi hari ukuntu umuntu agenda agacururiza abandi cyane muri rino soko rya Kimisagara cyane ko yacuruje ibintu bya caguwa kuva muri 1977 rero hari ukuntu acururiza abandi ubwo buri gukora iki njyewe mba ndahangaha mu bana ntegereje data kuma igishoro nanjye nzi gukora nababwiye ko gucuruza mbigerageza ariko mu gihe itarabifungura arakomeza kwihangana rero ashobora kugenda akabacururiza wenda akaboneka 1,000 tukanyurwa nuko bimeze ubuzima bugakomeza yego hanyuma turimo tugana ku musozo hari igihe imana ijya ibishima yo kunyura mu nzira tuzi n'izo tutazi byabaye ngombwa yuko dutumikira imana natwe hari aka mesaje imana yaduhaye ngo tuguhe kugira ngo ugapfundure nta kibazo noneho urebe ikirimo turajya dushima imana nibaho umugisha mwinshi
Imana tubwirire ngo tuhereze ubutumwa burya ngo hari igihe Imana nyine mu butayu Isirayeli mu butayu bari bafite inkweto bambaraga ariko ntabwo zajyaga zibasazira kuko yabaga izi neza ko urugendo rutoroshye yego uko niko Imana igenda itworohereza kugira ngo urugendo turimo rugende urworoha kubwo ubutumwa bwawe Imana ibahe umugisha n'umuryango wawe ukuri turabashimiye kandi dushimiye umutima mwabikoranye nitwebwe rero ntago turi beza nta n'umutima mwiza tugira dushimye Imana Imana burya niyo nziza na Yesu yaravuze ngo nimukanyite umwiza aho umwiza ni Imana dushimye Imana tunabashimira ko yabakoresheje mukayumvira Imana ibahe umugisha amen n'umuntu wese wakoze igikorwa cy'urukundo Imana imuhe umugisha amen ntekereza ko ntabwo byoroshye ariko Imana ni ikomeza umugenzi kandi ibyo dukenera byose ariko mu gihe cyayo ibasha kutugirira neza ukomere umutima Imana ikomeze kwambika imbaraga kandi mu gihe gikwiriye izakwemera amashimwe uvuga uti Imana ishimwe yuko yabashe kunyuza hariya hose kandi byose biba byarabereye kugira ngo twese twige ndumva rero turimo tugana ku musozo abantu dukurikiye kuri zabona icyo dukwiriye kwiga impamvu Imana iba yemeye ko tuganira n'umubyeyi nk'uyu nguyu wanyuze mu butayu n'uyu munsi akaba bwicayemo ngira ngo murabona intebe nicayeho iyo umuntu akwicaza ku ntebe imeze gutya yari namubise hasi iyo umuntu akwicaza ku ntebe imeze gutya uri umushyitsi ntabwo mu by'ukuri nta kintu aba yagukinze pe nta kintu aba yagukinze nuko ari bwo buzima Imana iba yemeye ko acamo ariko kandi ukumva umuntu aravuga Imana umuntu aravuga kwihangana aravuga gukomera no gukomezwa wowe wicaye mu modiva cyangwa se wowe ufite ubuzima bwiza ugahora witotombera Imana rimwe no kuvuga ati Imana nyivuyeho ukwiriye gukura isomo mu buhamya nk'ubu ngubu kongera kwikomeza ku Mana kongera kumva yuko nta hantu hamwe Imana yakwemera kukunyuza ngo hatume uyivaho ahubwo ukwiriye gukomeza kuyikomezaho kuko hari benshi bari mu buzima bugoye wowe utarimo njye mpa ku isomo ry'uko dukwiriye kwihangana ibitugerageza kuko nitumara kwemerwa tuzabwika ikamba ry'ubugingo ry'Imana yasezeranije abayikunda afite abana beza cyane abakobwa beza cyane bari mu kigero cyiza cyo kuba bashaka imibereho mu bundi buryo afite imfura ifite imyaka 20 umwana w'umukobwa mwiza cyane ushobora gufata ikemezo avuga ati ngiye gushaka abasore bajye bampa ibyo kurya mbona icyo kurya no kugabura barumuna banjye afite iyo mfura ye ifite barumuna be abakobwa beza cyane abana batoya beza ariko kuba Imana ikomeje kubafata no kubakomeza muri ubu buzima ni isomo rikomeye kuri buri wese akwiye kwigiramo kugira ngo dukomeze kwikomeza ku Mana data twese hanyuma mubyeyi turagushimiye ko nawe ikomeje ku Mana mu gihe umutware wawe adahari kubera ibibazo by'ubuzima gukomeza ku Mana kandi ugakomeza no gufata abana reka rero tukwemerere turimo turasoza usengere abantu bose bananiwe kwihangana uracyari mu kigeragezo uracyari mu buzima bugoye kuba nta ntebe kuba nta burira abana baryamaho ari abakobwa bageze mu kigero cyo kuba bashaka imibereho myiza kuba muba mu cyumba kimeze gutyo n'umutware waho mu kubitana imitwe n'abana batoya ibibazo byo kwiga by'abana ntabwo ari ibintu byoroshye ariko byibura dufite igikomeye cyane kurusha byose ufite Imana usengera abantu rero bahura n'ibigeragezo bakibagirwa Imana bakayivaho kugira ngo Imana ibakomeze hanyuma ndabizi nabo nuko ko harimo abantu bageze umutwaro kuba bagusengera kugira ngo Imana igukomeze kandi harimo n'abantu bashobora kugira umutwaro wo kuba nabo bagira ikintu bakora kugira ngo nawe ugoroherwe nk'uko n'ibingi Imana yabikoze abo nabo rero ndabizi neza ko bahari kandi icyo umwuka wera w'Imana gutegeka gukora uze kugikora kuko ntibinangire umutima ahubwo ubikore kubw'imbabazi z'Imana n'urukundo Imana yashyize muri wowe Yesu abaho umugisha mwinshi cyane reka senge hanyuma umuntu wese uzifuza kuba yakugirira neza ndabizi nabishaka
azamvugisha cyangwa avugisha pamphlet kugira ngo abashe kugeraho byoroshye. Mana yacu nkuru, Imana nziza, Imana ikomeye, se w'umwami wacu Yesu Kristo, twongeye kugushima no kuguhimbaza. Uri Imana igira neza bukira bugacya. Haleluya. Imitima yacu yuzuye ishimwe, njye n'umuryango wanjye turagushimiye. Kukuri Imana rurema, hejuru yawe nta yindi Mana. Uhindura amateka n'ukuri. Dufite ibimenyetso birenga kimwe bitwemeza yuko uri kumwe natwe. Uyu munsi wongeye kugaruka, wongeye kwihesha icyubahiro. Turagushimiye, turaguhimbaje. Nyemerera rero Kristo, sabira umugisha abakozi uyu murimo, sabira umugisha abantu bawe, sabira umugisha Zaburi nshya mu izina rya Yesu Kristo. Uyu muyoboro ntugakame mu izina ryawe Kristo. Komeze kubitaho cyane, komeze kubahundagazaho umugisha, kandi imbabazi zawe zibomeho. Aba bakozi bawe mbasabe umugisha, shyaka n'umuhati bakorana uyu murimo, nyabuneka uzari bibukireho. Biganza byawe byatureho umugisha, kandi birukanyeho imivumo, birukanyeho imyaku, bibagenze ubigenze, bibahiga mu busore bwabo bihige, bacire inzira batambuke, bashyireho ikimenyetso cy'ibyiza, kuko uri Imana ishobora byose. Muri uru rugendo barinde gucanyukiramo, uzabahe gutaha Kanana amahoro. Uwera wa Isiraheli Imana, imerera nsabira abantu bose bumvise ubuhamya. Uwiteka Nyiringabo, hari abari basubiye inyuma mu mitima, hari abari babuze ibyiringiro, ayiwe hari abo barebaga hirya no hino bakabura inzira. Imerera ubaha imbaraga, basanga ubasure, ubakomereze mu rugendo, ubarinde gusubira inyuma, kuko inyuma nta cyiza kibayo. Mbasabiye kwizera gushyitse. Uwiteka Nyiringabo, Nyirijuru n'isi, bubake cyane, bubacike. Uwera wa Isiraheli, bahundagazeho imbaraga zawe, za zindi zitabonerwa mu biryo, zimwe zitava mu byo kunywa. Imbaraga z'umwuka wera, aho umwuka wera yageze, umuntu abasha gusuzugura ikigeragezo ndetse akakigenda hejuru. Mbasabiye umwuka wera, umwuka wera ni utsindishiriza umugenzi. Mbasabiye umwuka wera, basukira imbaraga z'umwuka wera. Bari bihebye, ubahe kwishima, bakomezwe n'aya magambo, maze dufatane urunana kugira ngo tuzagere Siyoni amahoro. Urakoze Nyiringabo, ndagushimiye Kristo, ndagushimiye Mana iriho, ndagushimiye Mana izahoraho, mukozi w'umuhanga. Hari mu muryango wa Yuda, shyitsi cyo kwa Dawidi, aya masanda kubashye, ukuri Imana isuye umuntu wese, mitima yarigize nk'ibuye, ukabasha kuyishongesha rwose, ahari habuze ibyiringiro, ukabongeye gusuka ibyiringiro. Yemera umuntu wese wumvise ubuhamya, ubashe kumufasha kandi bumusunike. Urakoze Byiringiro. Ngaho bana n'abacu, bagire neza, ubashyigikire, n'abari twe muri uyu mwanya, ringaniza intambwe zabo, kandi bagenda ugendane nabo, rusheho kubashyigikira. Murimo wawe uzawubahera ingororano, kandi ndasenze cyane ngira ngo amazina yabo yandike mu gitabo cy'ubugingo. N'abarije rero, nciye bugufi ushyirwe hejuru nk'Imana. Komeza uzamure ibendera y'ubutsinzi, kandi urusheho guhembura umurimo wawe mu izina rya Yesu Kristo. Turindire itorero, turindire igihugu, turinde ibyorezo, turinde intambara, turinde amakuba n'ibyago. Ayiwe Data wera, n'ukuru duhagarareho kugira ngo ivugabutumwa rikomeze ryaguke. N'abari twe, n'abari twe, ahubwo izina ryawe rikomeze riganze ku isi yose, mu izina rya Yesu. Amen.